ikintu kigaragarira buri muntu wese ndetse namuganye nakibona ko mu byaha byose ubushinjacyaha buri mu kunshinja nabwo ubwabwo burahuzagurika ni ibyaha nabwo ubwabo batazi icyo bandega kuko ibyo banatangiye bandega uyu munsi nta naho binahuriye n'ibyo ndi bukuregwa uyu munsi batangiye bandega ibyaha bimwe nkabyisobanuraho bakabikuramo ejo bagashaka ibindi nkabyisobanuraho none namwe ubwanyu murabyibonera n'amaso yanyu ko mu by'ukuri aba bantu ibintu bandega nabo ubwabo bakuzaguruka mu byo bavuga bameze nk'aho bari kunsubiza mu mazimwe kubwira umuntu ngo subira mu bintu wavuze kandi yavugiye kuri publike ntabivugiye mu ibanga ni ibintu batakagombye kumbaza uyu munsi niba koko nk'uko umushinjacyaha yivugiye ubwo ati ni ikinyarwanda yavuze ntabwo ari ururimi rw'amahanga yakoresheje yakagombye kuba icyo kinyarwanda yaracyumvishije ntaba akindikiramo ngo navuze ibikingo bimusobanukire mu bigaragara rero ni ibintu byo kugenda bashakira ibyaha kuko niba atinyuka akavuga ngo kereka ngo wandekuye ngo umunwa bakawufunga ngo amaboko ngo baka nawe ubwanyu mwumva ko ni imvugo mbi ni imvugo zirimo menace zidakwiye kubwirwa umuntu zitakwiye kubwirwa umuntu w'umunyagihugu ntabwo harimo gukunda umuntu w'umunyagihugu kuko niba ukunda igihugu ufate umubyeyi nkanjye ntiyarigeze nshaka gutoroka n'umunsi n'umwe yewe n'izo videwo nari kuzivuga ndi hanze nari mfite pasiporo ntabwo byari kunanira nurangiza ushake kumusabira igifungo kimfunga nta mpamvu ngo objectif aba kunyohereza mageragere kugira ngo mbabare nyamara nawe ubwo wizi ko umutima nama wawe ibintu uri kunshinja byose nta na kimwe cy'icyo ndahamya neza ko umutima nama w'umushinjacyaha wubwe uzamutravaya kuba ashaka kunshinja ibinyoma kandi abizi neza yuko ambeshyera agashaka kunzanaho ibirego bya sheki ajya gutandukanya umugore ufite iyo sheki ngewe abizi neza yuko ibyo bintu byose ari byo ari kumpambiraho ese icyo kirego niba cyaratanzwe muri ribu ribu yigeze impamagara ngo nisobanure kuri icyo kibazo ese na ribu yari amwinyi ko natangiye mbibabaza kuva kare icyo kirego kuki kije uyu munsi mu gisuzuma n'ubushishozi mu bwenge bwanyu na konsiyanse yanyu n'amategeko yanyu mwize nyakubahwa perezida w'u Rwanda kuri kimwe guhera muri 2018 kugeza muri 2022 uwo muntu yari azi ko sheke y'itagaciro itatanga yarabimenyeye bakayirebera mu kwezi kwa gatanu muri 2018 ese mu kuyinagira ntihamagwa birangi ribu yaranguze ko ntigeze mbona icyo kirego ngo nigere nyiburana nigere nyisobanura mpa agaciro ikintu nibaze nawe kubera muri uko kwezi kwa gatanu muri 2022 ikindi cya kabiri kuvuga ngo ngire navuze amagambo ngo ayo magambo ngo yari agamije ngo yari guteza ibibazo ngo yari guteza inkuru ninde muntu wishwe n'amagambo undi muntu yavuze ngo mvuge ko wenda iyo ntwaro y'amagambo nayikoresheje bigatuma umuntu runaka apfa ese kwitwaza ngo nahamagariraga abantu mu manifestasiyo idama njye ndi nkanjye ko nabasobanuriye ngitangira ko ndi umuntu w'isempe no mu mudugudu kubwabo batari banzi ko navugishijwe n'agahinda k'abaturage bababaye ndi nkanjye wahamagaraga abaturage ngo bahumikire bakaza tukajya gukora manifestasiyo ibyo ubwabyo bagombaga kumva ko umuntu bivuze nta gaciro ibyo bintu byahabwa si ndi umuyobozi ngo mpamagare abaturage nyobora nta n'ishyaka mfite ndimo narabibabwiye ngo mvuge ngo ndahamagara abanyeshyaka banjye banyoboke ninde wari kunyoboka niba ari kumwikira ese kuki bataretse ngo icyo gikorwa kibeho ahubwo bandegere amakosa yabayemo niba baragikuriye icyo bandega kindi nikihe niba naravuze uburenganzira bwanjye mpabwa n'itegeko nshinga nk'umunyagihugu kumbaza ngo navugiye abantu nkanjye nabavugiye nk'umuturage ukunda igihugu cyanjye kandi mpabwa n'uburenganzira n'itegeko nshinga kuvuga ibintu uko mbyumva n'uko mbibona ni uburenganzira bwanjye ntabwo rero mu by'ukuri ibyaha ashaka kunshinja ari byo namwe ubwanyu murabibona n'abantu bose babyumva urabibona ko ari ibintu byo kugenda bantumira
babimbye kuko indego ni ugufungwa ni iki gituma bansabiye gufungwa kandi nta cyaha kirimo kigaragara hano kifungisha ni ikihe cyaha kigaragara ahangaha ni nayo mpamvu ntekereza ko n'abo baje iwanjye bikomerekeje ku bushake bwabo wenda kugira ngo bambonere icyaha kuko nta cyaha bambonyaga kandi mubikurikiranye neza umushinjacyaha hari ikinyabuzi aravuze ngo nabo ngo ni uburyo wo kundinda umutekano muri gereza kuki ndindirwa umutekano muri gereza igihugu cy'u rwanda ntabwo gishobora kurinda umutekano w'umuturage uri hanze igihugu cyacu ntabwo gifite umutekano ku buryo kunshingira umutekano ari ukunjyana muri gereza kandi koko mu bigaragara bariya abantu benshi y'iwanjye nababwiye ngo nta hantu na hamwe muzabona RIB ijya ahantu ni uko ari umuntu ugiye ku mamoto sindigera mbibona n'umunsi n'umwe ari icyo gihe igihugu cyacu cyaba gikenye bihambaye niba batabona imodoka yo kugenda bo bagiye gufata umuntu bagatega moto zitazwi ni ukuvuga ngo abantu benshi y'iwanjye baje nk'abasivili bari bazanywe n'umugambi mubisha baje kunkorera ikintu kibi kugira ngo bemere kwitwa RIB ni uko hari uwakomeretse ubundi bagombaga gufatwa nk'abagizi ba nabi bamaze kunkorera umugambi mubi wari wateguwe n'abo bantu barwanya kandi bampa ubusa njye nta gikorwa kibi nigeze nshaka gukorera igihugu cyanjye iyo mbishaka nari gusohoka nkajya hanze nkasakuza nkavuga ariko nari mu gihugu navugiye mu gihugu kuko nari umunyagihugu kandi ugikunda utanateganya no kugihunga na rimwe kandi iyo nza kuba ndi umuntu w'umugome nshaka kuvuga umuntu uze mu gihugu ushaka kukivuga nabi nari gutangaza ngateza ubwego umunsi bamurikiyehoraga iwanjye yarafashe minisiteri ayimurira iwanjye azanywe no guhora ntera ubwoba ambwira ngo perezida wa repubulika yamubwiye ngo niceceke ngo cyangwa mpe akanyereka mesaje za dani mwiza yamubwiye ngo ararageze iwanjye ngo yaranje ararageze iwanjye ati nyemerera gufata n'ifoto ati kugira ngo nyimwereke ko nahageze ati kuko nintayimwereka nanjye barangije iyo ni torutire nyirakoreye nk'umuturage kandi bavuye uburenganzira bwanjye bwo kuvuga ibyo mbona nk'uko mbibona ntabwo bari bafite uburenganzira bwacu njye nkabona rero mu by'ukuri baretse ibintu by'ubugome no kumvapingira ibirego n'ibiki bashyira konsiyanse yabo ikabanza ikabemeza ikintu cyiza bagomba gukora bakareka gukora ibintu bibi ikindi cya kabiri babanje kunshinja ngo nkorana n'abantu bo hanze ngo abo bita ibigarasha ngo nibo bankoresha ibyo bintera bisuzumye nyakubahwa perezida w'urukiko babuze icyaha na kimwe kimfata kuko nta muntu n'umwe mbere yo gusohora videwo navuganaga nawe muri abo bantu no muri mesaje abantu bagiye banyandikira bambwira wenda bati wakoze wadukoreye ubuvugizi wagize neza ijambo nabasubizanya ni ijambo rimwe nababwiraga ngo murakoze urakoze imana iguhe umugisha navuga ko batangiraga mesaje bavuga ati ntuzi witwa runaka ntuye aha naho bigaragara yuko rero abo bantu sinigeze nkorana nabo no mu mamesaje bagiye babona hari n'aho abo bantu nabo banyandikiye bandikaga bambwira bati dore twabonye amakuru kuri wowe kuri igikora nk'uko utagikorana na RIB ahubwo uje gusenya opozisiyo bigaragara ko nabo ubwabo batanizera njye ntabwo nkorana n'abanzi b'igihugu nta bantu bandi bakoresha bo hanze njyewe nakoze ibintu kubera esipi patiyotisi nk'umwaka buri munyarwanda wese agomba kugira uburenganzira mu gihugu cye bungana n'ubundi akishima akanezerwa akabona ibyo yakagombye kubona mu gihugu cye naho rero iby'ubushinjacyaha bunshinja byose ni ibinyoma namwe ubwanyu murabibona n'amaso yanyu murakoze nta kindi nakongeraho gusa icyo mbasaba mwebwe mu bushishozi bwanyu muri na konsiyanse yanyu n'amategeko yanyu mwize n'ukwemera kwanyu ntazi murahita mubibona ko ndengana haba basaba kumfungura mukirengagiza ibyo bambeshyera mukandenganura mwebwe mukamfungura nkajya mu rugo ngasanga abana banjye nabivuze ibintu bya nta bimenyetso na bimwe nabasha kuzimiza video zanjye zirahari zarasohotse mu rwego rw'isi hose ziravugwa nta muntu n'umwe ntabwo ushobora kuzisiga uyu munsi telefone yanjye nibo bayifite ibimenyetso byose barabishatse barabibuze
nibipapuro byanjye byose amadokima yanjye yose ari mu maboko yabo ikintu nanjye kanjye baramfite ariko uyu munsi mugushatse mwebwe nk'ugushinja nk'umucamanza mwanyigera ngasanga abana banjye kuko objective niyo kumbabaza nta kindi ariko mukarengera ko ndi umunyarwanda mwebwe mukabona ko ndi umunyarwanda ukunda igihugu mukandikura ngasanga abana banjye kuko nabo barankeneye nibyo nabasabaga murakoze cyane idamanye tariki 16 z'ukwezi kwa kabiri 2021 yagabweho igitero n'itsinda arazi mu rwego rwo gushimangira imvugo za madamu idamanye nagira ngo ntumire ubushinjacyaha mu itegeko mpanabyaha itegeko code penal 2018 article ya kabiri aho itanga definition de l'infraction ibisobanuro by'icya ijambo ritangirane igikorwa rero ntabwo imvugo ari igikorwa ni amagambo abiri atandukanye bivuga yuko icyaha ni igikorwa rero ntabwo umuntu ashobora kuvuga hanyuma bivuzwemo igikorwa nagira ngo ubushinjacyaha bubashe gutandukanya amagambo idamanye akoresheje amagambo ntabwo akoresheje ibikorwa urasanga nta materiyalite ihari n'imwe ntabwo imvugo ishobora kuba materiyalize ibishoboka kuko igikorwa cyari kutaziguru gutesha agaciro ibyo byose bagiye bavuga ni ibikorwa ariko nta bushinjacyaha bubasha kugaragaza materiyalite y'imvugo kuri ibyo ngibyo tugashinja tubaho nta mpamvu zikomeye zatuma uwo twunganira akomeza kuba muri komisiyo arimo zo gufungwa cyane ko ibyo cyane ko umushinjacyaha utabasha kugaragaza impungenge zifite mu gihe yaba ari hanze kuvuga yuko bamucungira umutekano abanyarwanda bose rero babatwara muri mageragere bagacungirwa n'umutekano kuko niho hari umutekano ahandi nta mutekano uhari turebwe nk'abanyamategeko tuzi ko igihugu cyacu gifite umutekano usesuye tuzi ko inzego z'ubutegetsi zihari z'ubuyobozi kandi zubahiriza umutekano mu banyarwanda kurekura rero ndamwambikaga ahubwo iri hamwe kubera ko igifungo ari egisepusiyo tukaba twumva yuko ubushinjacyaha urukiko rushobora kugendera kuri egisepusiyo turengagije purinsipe hamwe ikindi kandi tutongera ngo turi gutuma ubushinjacyaha yuko tutaragira mu isi y'urubanza kuko twumvise detaye bagiye bakora basubiramo bakora interpretasiyo n'ibindi dusanga ari mbisi ariko cyo twarebagaho impamvu zikomeye cyo dusanga zidakwiriye cyangwa zituzuye kandi tubagaragaje yuko n'ifatwa rye ritigeze rikurikiza amategeko ikindi kandi mesiyo perezida ushinjacyaha bwivugiye imbere y'urukiko yuko umuyobozi w'umurenge yatereze umuyobozi w'isiporo icya mbere dushaka ko urukiko rwagaragazwa n'ikimenyetso ese power of attorney yava ku murenge birasuzugura ibyo yakayitse kabisa yava ku murenge igahabwa umuyobozi w'isiporo
umuyobozi bisi ni wamuyobozi ni wamubwirije umuyobozi w'umurenge umuyobozi w'umurenge igihe adahari asimburwa n'umuyobozi bisi usibye yuko nabyo monsieur perezida ntabwo ari ukuri ukuri ni uko inzego zasangariye urugo rwa idamange zaje zigenza zidafite umuyobozi n'umwe ibyo bishimangirwa nk'uko ibyo turimo turavuga ubushinjacyaha mu kwisobanura buri ko bwivuguruza mu mwanzuro twashikirije urukiko twawutanze mu gitondo bwa saa cyenda z'ijoro kubera ko twari dukora kuri dosiye ntabwo muri akadakizasiyo bavuga yuko hari umuyobozi bajyanye ni nacyo kimenyetso kigaragaza yuko ibyo bavuga imbere y'urukiko bifatwa nk'amagambo ntibifite gufata mu kuri ibisigaye turekeye ubwisanzure ubutabera kugira ngo madamu Idamange ntazigere asiga imvugo ze mu rwego rwo kubahiriza amahame y'itegeko nshinga n'andi mategeko mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono nk'uko muyazi ndumva byose byavuzwe ariko monsieur le président monsieur le président hari ikintu dushaka kugira ngo twibutse urukiko yavuze yuko ngo jenoside ikoreshwa nk'iturufu ngo bakorora ikoreshwa nk'iturufu nk'uko jenoside ari iturufu sinzi uburyo yabivuye ariko kuko ubushinjacyaha bwafashe orientation y'imvugo yuko jenoside ari iturufu ntibufate yuko kovide ari iturufu iyo ni orientation y'ubushinjacyaha urukiko rero ntiruzaba umutego wo kuvuga yuko jenoside ari iturufu kuko na konti ishobora kuba iturufu ni expression mu yandi magambo ni ijambo ryakoresheje turashoje kuri ako sekisiyo neza ntasigaye gusa kugeza amategeko